Nitwa Tuwombe Majid. Itsinda ryawe ryitwa ngo iki? Ryitwa Genuine Kids. Maze igiye kumara umwaka ishinzwe. Urumva. Mutazi, ndi umusirikari kuva zamani, mvuka Tokiyo, mvuka Tokiyo, muze mbakinire di. Yakunda amahirwe mba mbonye yo guperforminga muri open day, ngomba kuyabyaza umusaruro. Turi hano muri Expo mu karere ka Gicumbi 2026. Hano turi kumwe n'umusitari yitwa King Dora, avuye kuri stage. King Dora, amakuru? Ni neza kabisa. Uriyumva gute uririmbiye imbaga ingana kuriya? Biranshimishije. Mu mateka ni ubwa mbere nkoze stage nanjye bikandenga. Gusa ndishimye cyane, abafana babikunze cyane. Ni irihe banga wakoresheje, ko nabonye abaciye haba none n'ejo ko wabarushije? Ni irihe banga wakoresheje? Ibanga nakoresheje, nasabwe kwicara manza negura stage neza yanjye. Ndavuga ati byanga byakunda, amahirwe mba mbonye yo guperforminga muri open day, ngomba kuyabyaza umusaruro. Bariya bana se twabonye none King Dora, umuyobozi ahubwo ati ufite impano ityaye. Wowe wiyumvisha gute? Ibintu birenze cyane, ibintu birenze cyane, kubona n'umuyobozi ashimye ati ufite impano, ufite ijwi, ufite injyana ya danger, ejo uzagaruke, biranshimishije cyane. Okay, King Dora, nimba atari ibanga, imyaka ufite ingana ite, kuba waza muri stage ingana gutya ukaririmba muri Expo, ndetse n'umuyobozi akagucaho akarere akavuga ati rwose n'ejo uzongere, wiyumvishe gute, King Dora? Okay, imyaka mfite biranshimishije ku myaka yanjye. Tuvugana mfite imyaka 18. Akunda ishimwe cyane kugira ngo ubone umwana ufite imyaka nk'iyo ngiyo ari gukora ibintu birenze gutya. Aba ari bakeya babikora, gusa njyewe biranshimishije cyane, n'abazi pe, n'abazi. None ese kuki wahisemo kuririmba hip hop, King Dora? Hip hop impamvu nayihisemo ni impano, ntabwo nahisemo, niyo mpano navutse numva mfite ya hip hop no kurapa. Ese ndabona waje witeguye koko, wanabikoze neza. Atuvuze ngo iki, wabaze? Nabaze, nashyize hasi. Washyize hasi. Barasoza kubackinga, barabaze baririmba, wowe ni abakozi bawe cyangwa ni iki, biba byagenze gute? Ni gang yanjye kabisa, ni gang dukorana ku ma stage agiye atandukanye, kuvuga ngo ahantu hose tugiye tujya gukorana stage. Okay, meya amaze kuvuga ati n'ejo uzongere, wabikoze neza. Uriyumva gute nk'umusitari waririmbye muri Expo ye, noneho yo mu karere ke? Ni ibyishimo birenze kuba umuyobozi w'akarere aba akubwira ati n'ejo uzagaruke, hari ikintu aba abonye. Biranshimishije cyane. Si ubwa mbere meya kukoze mu ntoki? Ni ubwa mbere meya nkoze mu ntoki. Numva ko nakoze ikintu kirenze, n'abazi. Aha wabaza. None mbwira, iha ubutumwa rero abafana bawe cyangwa abandi bantu bose muri rusange baraza kureba icyo kiganiro. Abafana banjye, nibwo nyiza gutangira, nibwo show igiye kuboneka. Ntimugire ikibazo, ngiye kubatamo ibintu birenze byazana. Yego. Ugiye kudutamo birenze cyane. Yego. King Dora, wakoze cyane. Murakoze cyane. Kandi wabikoze neza. Thanks. Sawa, turi kumwe hano muri Expo rero, turi kumwe na Sipi, umuhanzi nawe uvuye kuri stage. Sipi, ubibonye gute se kuri stage? Reka mbanze nivuga mu buryo Yego, bw'u nta Rwanda. kibazo. Sayipi sayipi, ibyo mutazi, ndi umusirikari kuva zamani, mvuka Tokiyo, mvuka Tokiyo, muze mbakinire di, mbahereze umuziki wa old. Njyewe ndi Sipi, ntabwo ndi pop. Let's go, let's go! Let's Meze go. gute? Ndashimira abantu nyine banshyigikiye, nkava kuri stage nyine meze fresh. Icyoro ni icyanyu. Ese nyine nari nkubaje ati se wayibonye gute stage ko uyivuye wowe? Stage ni ibintu byanshimishije, byankoze ku mutima, nabikunze, kandi abantu mwese mwashyigikiye kuri atanu Soja Boy CP wa boy, nabikunze cyane. Tubwire rero, stage wayiteguye gute? Stage ni ibintu nyine, ubundi stage ni ibintu byanjye, kumva ni ibintu bindimo, ndabikunda. Music ubundi nicyo kintu cyanjye, kumva nkikibyuka mu gitondo ndavuga ati isengesho ryanjye ndabanza nkakora imirongo ya danger. None nyine wagiye kuri stage ya open day ya 2026, waririmbye ubikora neza. Ese wowe wiyumvaga gute? Ndabikunda cyane iyo mpagaze imbere y'abantu kandi badahagaze, ubwo bari koma amashyi, bari kubyina, ndabikunda cyane pe. Ibintu byanshimishije ewana. Iyi stage iranshimishije cyane cyane cyane. Ndashimira n'abayobozi bacu cyane kabisa. Ubutumwa se waha abafana bawe cyangwa abakunda imiziki yawe ni ubuhe? Abakunzi banjye ndabakunda cyane. Ndacyatangira, hari byinshi mbafitiye mu bubiko. Mfite album, uri kumva, indirimbo 12 nziza cyane kandi ndabizi zifite ubutumwa. Abakunzi ba drill, ewan, oji oji. Sipi, reka tugushimire. Yego, urakoze cyane, Mucyo TV. Turacyari muri Expo 2026 hano mu karere ka Gicumbi. Turi kumwe n'abasore babandi mubona bazi kubyina cyane. Amakuru? Ni meza cyane. Witwa nde? Nitwa Tuwombe Majid. Itsinda ryawe ryitwa ngo iki? Ryitwa Genuine Kids. Ano se mu nta urimo mubyinana? Bo tubyinana harimo Okay. Nawe ujya harasanga umuyobozi wawe, okay. Ejo niho mwabyinnye Expo itangira. Twarayitangije. Urumva twe byasabwaga ko tuyiri buyitangize, hanyuma tuzakora ejo mbere y'uko umuhanzi akora nyine. Turi ku None Genuine mubyina neza? Genuine, urumva ifite intego, imaze igiye kumara umwaka ishinzwe. Urumva imeze neza, nta kibazo. Twagiye ku Gaseke, twagiye i Kigali turakora mu bukwe, mbese nyine tumeze neza. Okay. Ibikorwa byanyu birahari. Ese namwe muzi ko muzi kubyina? Namwe murabizi ko muzi kubyina? Uwambaye harya babyita ngo Ikirezi? uwambaye ntamenye uko kera. Ubwo rero n'abafana bagenda babitubwira nyine ntabwo. Okay, twakomeje kuganira. Ese wowe uhagarariye iki muri Genuine? Muri Genuine njyewe ndi perezida wa Genuine. Uwo muvandimwe we? Je nyuma y'icyo namwongeraho, nyuma ya Genuine si ukubyina gusa. Genuine twandika ku myenda, ku matasi, ku mitaka, tugashyira amafoto, dukora amacertificat, ama invitation, ku makadi hose bakandikaho nyine Genuine. Umve, ikora ibintu byinshi cyane. Okay, perezida wa Genuine mu kubyina. Ese mwebwe intego yanyu ni iyihe? Ibikorwa byawe turabibona. Ese ibikorwa byanyu ni ibi? Ese muri ababyinnyi bangahe? Turi ababyinnyi umunani. Mu babyinnyi umunani rero, purpose dufite, dushaka byibuze kugaragara mu matsinda atatu akomeye byibuze mu Rwanda, agaragara akomeye mu Rwanda, by'umwihariko muri Gicumbi, tukaganza, tugashininga nyine, abantu bakatubona bya nyabyo, bitari ibyo kubeshya. Kuva mwatangira kubyina se, hari akantu kaza mu mifuka yanyu? Karaza cyane. None ngo murangurire. Urumva nk'igaseke ntabwo tugirayo ubuntu. Urumva nka muri Expo ntabwo twakorera ubuntu, muri ubwo bukwe ntitwakorera ubuntu. Hari n'ibindi bikorwa nka FPR tujya gukora, ntabwo twakorera ubuntu. Intego mufite ni iyihe? Twe intego dufite ni ugutumbera tukagera kure, ku buryo tuzaba turi mu matsinda azwi byibuze mu Rwanda, azwi bya nyabyo, bitari ibyo kubeshyabeshya nyine. Tugasimbura Moriyo. Okay. Imbogamizi muhura nazo muri aka kazi mukora ni izihe? Imbogamizi duhura nazo, urabona hari igihe guhuza nyine gukora cyangwa se ibikoresho nyine biba bikeya, ariko nyine ibihari Mugakoresha uko bimeze. Tubikoresha uko biri kandi bikagenda neza nyine. Wamaze kuvuga ko muri abana umunani cyangwa ababyinnyi umunani cyangwa abasore umunani cyangwa abakobwa umunani. Ese turi umunani. mwabuze abandi cyangwa ni uko mwashatse kuba mungana? Twebwe ikintu cyari kiriho, umuntu waduhamagaye washinze iyo club, we yashakaga abantu bazi kubyina. Ntabwo yashakaga biga. Abaza kwiga. Kuki mutashaka kwigisha abandi Ni bantu? ukuvuga ngo ikintu gihari ni kimwe. Mwe muri mu kazi. Yashakaga ngo abo ngabo abanza abone neza ko babizi, hanyuma n'abandi babahamagare. Ndatekereza nk'uriya mwaka arangaje nta kibazo, arangaje abandi bana nyine. Baze gukora. Baze gukora. Perezida, gira icyo wabwira abakunzi banyu ga Genuine ababwira. Abakunzi bacu, nababwira kudushyigikira yaba ku mbuga nkoranyambaga, mu byo dukora. Ikindi nabashishikariza, Genuine ntabwo ari ukubyina gusa ikora, ifite amaprotocol, ifite abavuga amazina y'inka. Ikindi kandi ifite no kwandika ku myenda n'ibindi bikorwa byose bitandukanye. Murabikora? Turabikora. Urakoze cyane. Yego, Ako gakufi murakoze. wakaguriye hehe ako gakufi? Aka ngaka ni Nyamirambo. Nyamirambo. Urahageze se? Eh, Kigali? Urahazi? Eh, Okay. ndahazi cyane. Murakoze cyane. Sawa, murakoze. Tuzabareba ukuntu mubyina ku munsi w'ejo. Ku munsi w'ejo kabisa turahari ku bwanyu. Okay, urakoze. Sawa sawa.